Natangiye ifite imyaka 13 papa ya niwo mwuga yakoraga akajya kuri abazo kurya gusa sinaba mu kivu abantu batabesha batajya mu kivu ubwo tufata gutyo tugenda tubyiga gutyo buhoro buhoro rero umudamu wange akomoka hano kuri iki kizimba niho avuka nawe akongiye nkavuga ku kizimba cyitwa ibugarura ngo tuza gushaka na gutyo twashakanye muri 87 mu buryo bwo gutashya nk'udukwi kuzana amazi yo guteka kuzuye nk'inkono kuzikwa agateka no kumenya hari amanara nk'akantu mufite nk'agasafuriya uyo batakiye mbese ibintu byo bafasha buhoro buhoro gutyo umunyifite nuko ndoba kandi nkanahinga nimwe no kubaza nko twato cyangwa tuvure n'ibintu mfite nk'ubumenyi ubwo ni ibiti kwagendaga tukabaza nk'igiti kera mapapa kwagendaga tukabaza mu mato y'ibiti yasanzwe igiti cy'imbumbe ibiti bikibaho ubundi ibiti byararangiye ubu njyewe nawe nkorera amafaranga bagakoresha imbaho kugira ngo mbone akato ubwato buterwa n'uko igiti kingana buri nk'igiti cy'intusi cyari kubaza bagafata nk'amezi abiri ngo nk'ibindi biti bisanzwe hari icyoroshye ushobora kubaza nk'ukwezi ari nk'umuvure wo kwegera nk'ibitoki ushobora kubaza nk'igice cy'ukwezi gutyo buterwa n'uko igikoresho igiti nicyo kimpa gahunda yo gukora n'ubukomere kiba gifite igikomeye cyane kirandushye iyo cyoroshye nari nkavuga
Umugore uko ashaka kuyiteka babonye nk'akanyabwo shyiramo
voyez les tomates, les mots, les marines, les tomates, les gourmets, les mots, les mots, les mots, les mots, les mots, les mots, Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.